Mwongeye kwirirwa nshuti bavandimwe, uyu munsi tugiye kuvuga ku mugani ugira uti sinkiranira ishyanda. Ni umugani rero twasabwe na bamwe mu bakunzi bacu kugira ngo twungurane ubumenyi, twungurane ubuhanga bw'umuco nyarwanda ndetse n'ubuvanganzo. Nawe niba uri mushya turagusaba gukanda kuri subscribe. Hanyuma niba usanzwe wumva ibintu byacu, ujye ushaka umugani wumva wifuza utwandikire, tugushakire tuwusome kuko natwe turabishaka. Ibirari by'insigamigani ni urubuga rwashyizweho kugira ngo twungurane ubumenyi bushingiye ku muco n'ubuvanganzo bw'abanyarwanda, twibanda ku mateka, twibanda ku byasizwe, yewe ugasanga abantu benshi tuvuga ibintu ariko tutazi amamuko ndetse n'inkomoko yabyo. Niyo mpamvu rero twifashisha igitabo cyiswe Ibirari by'insigamigani. Ni igitabo gifite volume 2, ariko uyu munsi turi kwibanda kuri volume ya 2. Turaje mu kanya rero turebere hamwe iby'uyu mugani. Umugani ugira uti sinkiranira shyanda, ariko hari n'abagira bati wikiranira shyanda utari wiyitsindire. Ese byavuye hehe? Shyanda ni umuntu se nk'uko dusanzwe dusoma imigani yacu? Turaje tubirebe mu kanya. Sinkiranira shyanda. Uyu mugani bawuca iyo habonetse urubanza rutsinda umuntu. Bamwe bati rukurikirane, nyirarwo nawe ati sinkiranira shyanda, cyangwa se nawe yashaka kurikurikirana bagenzi be bati rekeraho ntukiranire shyanda. Wakomotse kuri shyanda ya Save, umugabo witwaga Ntizimira ayiburana na Rutambuka ku ngoma ya Rwabugiri. Shyanda y'Ibutare, no kuvuga nyine shyanda ya Save, Rutambuka yayiburanye na Ntizimira. Bombi bari abatware ba Rwabugiri. Umwe ati ni yanjye, undi nawe akavuga atyo. Mwiburana ryabo rero habura uwabakiza, kuko icyo gihe bombi bari bafite amaboko, bafite n'inshuti bahuje, ndetse Rwabugiri nawe akabatinya kuko yabakundaga bombi. Nuko bombi rero bagumya kuburana rubura gica. Bukeye Rutambuka aca hasi arusha Ntizimira amaboko ndetse n'inshuti. Bongeye kuburana, abahungu bajya inama rwihishwa bati nimuze dushuke Rwabugiri, tumubwire ko urubanza rw'aba bagabo bombi rwatunaniye. Bahuza inama babwira Rwabugiri bati urubanza rwa Rutambuka na Ntizimira rwaratunaniye. Bati icyarumara nuko bakirana, utsinze undi akaba amutsindiye na shyanda. Icyatumye bavuga batyo nuko Rutambuka yarushaga Ntizimira gukirana kandi amaze no kumurusha amaboko mu nshuti. Nuko bakagira bati Rutambuka namara gutsinda Ntizimira araba amutsindiye na shyanda. Rwabugira byumvise biramushimisha, ati koko nibakirane utsinda undi araba amutsindiye na shyanda. Ubwo inshuti za Rutambuka ziriyamira ziti nibakenyere bakirane. Bishimiraga ko Rutambuka agiye gutsindira Ntizimira akanamutsindira shyanda. Bamaze kwemeza ko bakirana, Ntizimira abwira abacamanza ati uru rubanza nibwo nkirubona muri uru Rwanda. Arongera ati niba urubanza ruzajya rumarwa nuko umuntu uburana n'undi bazajya barwana, unesheje undi akegukana ibye, ndabyemeye. Icyatumye Ntizimira avuga atyo nuko yarushaga Rutambuka ingabo. Ntizimira amaze kuvuga atyo, abarengera Rutambuka batera hejuru bati twaciye urubanza yuko mukirana, niba utinye uratsinzwe. Nuko Ntizimira abonye Rutambuka amurushije amaboko mu bahungu no kuri Rwabugiri akaba abyemeye, ati tugiye gukirana, ariko atware shyanda ansigira amagara yanjye, kuko nyine yari azi yuko Rutambuka ari bumutsinde. Nuko abahungu bumvise amagambo ya Ntizimira avuze baraseka, ndetse bishimisha na Rwabugiri, bituma abwira Ntizimira ati reka gukiranira shyanda urayitsindiye. Abari aho bose bakoma mu mashyi, bibagirwa ko banarengeraga Rutambuka. Umugani rero wo gukiranira shyanda ubutambutse uko waduka uko uhera ubwo. Icyo gihe nyine Rutambuka nawe aba ari kubuye. Gukiranira shyanda bisobanuye kwiruhiriza ubusa. Ngaha aho ducumbikiye umugani wacu w'uyu munsi. Uyu munsi twavuze ku mugani ugira uti sinkiranira shyanda. Tubibutse ko iyi migani tuyisoma mu gitabo cyiswe Ibirari by'insigamigani. Ni igitabo cya Minisiteri y'Uburezi, igitabo cyanditswe ahasaga mu mwaka w'1980. Nawe niba wifuza umugani watwandikira hasi muri comment twawugushakira. Niba uri mushya kandi turagusaba gukanda kuri subscribe, hanyuma ujye umenya imigani yacu, uyimenyere igihe, ntuzayibwirwe n'undi uwo ari we wese. Ibirari by'insigamigani byo nakagaruka, tuzasubire ubutaha, kandi mugira amahoro y'Imana y'u Rwanda. Turabakunda cyane.
kuki se ntagukunda kandi narakubonye reka se nawe nkubwire unyumve nawe uko ushaka umbwire nawe uko ubyumva Imana nibishaka izaduha tubane kuko ariyo yashatse kunkunda nkagukunda kuko ariyo yashatse kunkunda nkagukunda twaremanywe urukundo tugomba twese gukunda uwo ari we wese ushimye unyuze umutima wawe iyo se disi nkubonye undeba